ndetse mbona ari ikihe kintu kindi cyakabaye cyamuhangayikishije gutya byambabaje n'ibibazo kamegeri kwa nyoko yego ariko nyine nanjye navuye numva mama mwanze burundu noneho nta kintu tuzongera no kuvugana nawe muri ubu buzima namuzinutswe umuntu dufatana umwanzuro twese ngo kamegeri tumwirukane aca inyuma agende abongere babane wikwiyahuza amagambo Karibu. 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 Amakuru y'imisi. Amakuru ni meza. Byangendaga. Byangendaga. Byiza cyane. Impanyuze ntambuka. Tuvugana reka mpanyure ngo usuhuze kuko nari narakwemereye kugusura. Pe. Nanjye naragutegereje. Ariko se uhabwiwe n'iki? Eko mana hari uyoba ku manywa. Cyangwa wazanye na Zera akabasigaye inyuma. Oya. Zera buriya nta nubwo yahandangiye uyu munsi ahubwo yajyaga ahanshushanyiriza kera wowe utaranaza yajyaga anshushanyiriza iwabo akanshushanyiriza nyine navuze reka mpanyure nsura umuvandimwe cyane ukuri urakoze pe gusa nyine ufata mu mutwe ufata mu mutwe pe kera nkega nari umuhanga ahubwo se wowe umeze ute ya nanjye ndaho nta kibazo ubuzima butarimo akanyagwa kamegere nyagukubitwa n'inkuba bumva ubayeho ute Uriwe neza. Stari. Umeze neza? Amahoro nta kibazo. Nanjye meze neza. Ko ntakumenye se. Nanjye ndabona amaso araya gusa nitwa Eve. Okay. Urusanzwe uza hano se? Hano narahaje ariko ntabwo ari inshuro nyinshi wenda kugira ngo abantu bose mbe nabumenye. Nabaga nje kureba Zera. Zera? Okay. Rero nabaga nje kureba Zera rimwe na rimwe simashe kwinjira akameza hanze. Zera guheza hanze se? Ya. Wenda sinzi nimba ari byiza ko nahita mba vulnerable nakubwira ibyanjye byose ariko burya ngo waje umugabo kamurenza impinga. No ariko niba wenda ntacyo bitwaye wabansangiza kubera ko nanjye ndi umujana mugenzi wawe. Cyanze bikunze wenda niba ari n'inama nayikugira cyangwa niba hari ubundi bufasha nagufasha. Ubufasha bwo sinzi ko wenda wabona. Umugabo afite ibibazo bye bitandukanye wenda sinzi nimba nakubwira ariko It's okay. Feel free wambwira ntacyo. Umuntu agera akabimenyera ariko nyine ntabwo biba byoroshye. Ntabwo n'inkuba yaraduteranije. Yaradufasha aratuzirikanya yuko atsindwa n'Imana ariko Imana iradutabara no kuri ntitwagira ikintu kibazo. Cyane. Genda amenyereye Zara wanjye tuba turi kumwe. Kamegere yibeshye no kumva avugira nko hafi y'umuryango wanjye. Arabizi namuritura. Uramenye ntazakwinjirire mama Zara. Tugomba kuba abagore biha agaciro. Niba umuntu yarifasha akatubishya akifata akaducucamisha uramenye atazakugarukira mu buzima. Yahita abona kuri injiji yabona kuri ikigoryi njye barabizi. Uriya mugabo ntakeza ke pe koko ntakeza umwana gufata gusangire ese buriya reka nkubaze yabera ryamanye na Zara
simbizi pe ibaze yararya umwana akareba na nyina waba akareba na nyirakuru akaga mbega kumira mbega ishyano icyo bikora uwazamunkupa rimwe tugahura no mu nzira kuko iwanjyeho ntaho azagera reka ngo sura bibiri afite namutegese twakizwa na leta ubu nta muntu ukubita umugore uko yiboneye ndakumva njye namwizirikaho namwitendekaho ku buryo avuga ati mpuye n'umugore nawe naramuka nanagwa sundi waramuborotse iswe nta nubwo yamamagara uramenye ntazaguhenda ubwenge yahumure rwose nta kintu cyakongera kuduteranya rero nakundanye na zeri igihe kinini pe gihagije ku buryo numvaga turi no gutinda kuba tutari gukora ubukwe ngo tubane ariko kubera inshingano akazi ntabwo mba ndahangaha kenshi nanagiye gukorera hirya hino hanze y'igihugu nagiye nzi ko nzagaruka vuba nzi ko bizamara amezi 6 birangira bibaye imyaka 3 muvandimwe nageze ahangaha mbona yarahindutse pe yabaye ikindi kintu yabaye ntabwo akiri wa mukobwa njye nakundaga uwanyumvaga wanyitaga ibaze ko kuva nazo ntaranyita sheri ntaranyita izina na rimwe ry'abakunzi ahubwo bambwira ngo ibyo bintu bivemo ngo ugendere ngo umve iruhande nta n'impamvu aguha yo kuba ari kugutritinga gutyo ngo naratinze kandi nyuma yo gutinda naragarutse none se wowe ntabwo wigeze umenya ibibazo yahuye nabyo ndetse n'impamvu yatumye ari hano kubera ko urangira ngo rubizi neza ko hano atari iwawe ikintu aba ari kunshinja ni kimwe ngo ibibazo byose ari kunyura mu kano kanya ni njye wabimuteye nimba ngarutse kujya mu dukemura ibibazo kuki atampa umwanya nibura ngo nyizere bwa mbere mu buzima umukemurire ibyo bibazo byose afite nongere nshyire kwishima ku isura ye rero ubuse uri kwiga iyihe mishinga barumva rero twazajyana nko mu mishinga nk'abagore twahoze dusangiye umugabo tukagira umushinga dusangira tukawukorana ubundi umushinga wa mbere ni ukubanza tukuzurira kuri kavuna muheto kamegeri yo kamera mu gishanga cyuzuyemo imisundwe tugomba kumugendera kure sibyo tukamufata tukamugosora amaze karame mamaze sinabwe muzanira amazi yo kunywa sundi kuvugana nawe mamaze ubu ni nduri mu cyumba wabonye umushyitsi mamaze izina ry'Imana se kamegere turamuka muri icyo cyumba ntasohozwa n'ibyese gakubitwa n'inkuba gakubitwa n'agace gahako kahambirwa ni uri muri iki cyumba ndavuga ngo sohoka wanduriwe ntago ari we iki cyumba nyinjiramo muvanemo njyewe ntago ari we ariko hey hey niki ko numva wateruye wazanye induru ahangaha wagira ngo nisande zawe zibiryo yewe urasakuza mu byerekeye iki kamege isume igituza cyibuke nyine koko ubu mwongeye ko ariko se koko ibiki amaze ibi bintu wabikoze ubuje kwatsa umuriro hano kamege ndavuze ngo sohoka muri iyi nzu ko navuye iwawe nyirukanye nk'ubu ahangaha uje ndavuze ngo sohoka muri iyi nzu sohoka ugende wakirayawe ubu wazanye niki se uramfungisha ngo nkuru njyane warurayawe dore ukuntu rureba n'urudigi dore ukuntu rurana n'ibisume n'ibijisho bibi ariko ko abantu mwibagirwa vuba abo utangiye kubona ko ari umudigi ndakubwira ngo sohoka mamaze mubwira sohoke mamaze rahaguruka umusohora ahangaha mamaze twumvikanye ngo iki ariko ituyubashye iwawe nanye niba abandi niwuyubaha gakeya ntagomba kuvugira hejuru mamaze uri ndayo ushaje iyi ndaya y'umusaza igarutse kongera kugushukashuka yinjiye muri iyi nzu ukiyumva mubwire yaje nimugoroba nzi ko ari butahe biragira gutaha ubwo bwa mbere mbonye umugore ufite umunwa mwana araranye aniyambura ubusa mamaze icyo bikora urantengushye mamaze urantengushye mushakira amazi
kanywe nzobya kanywe umuriro kanywe sebeyo ndakubwiye ngo sohoka ngaha tugende ndakubwiye ngo sohoka tugende Kamege nkwiyereke kumutwara nakuvire mu nzu nagira mujyana henya kujyanwa intambike ndakubwiye guhigahiga ahantu unyuze ukamenya naho naraye ndakubwiye ngo sohoka cyangwa ngiyewe nze ngusanga muri icyo cyuma ngutsindagiriremo cyangwa tugende Kamege cyangwa tugende Kamege cyangwa tugende iyi ni heno ugiye gukora kumubwo tugasohoka ntwongere gusakuza ngo utamuza gusinzira iwe asubiye mu cyumba Kamege ahubwo reka ngo rekeze utaha ye ndi iwanjye noneho ndi iwanjye aha ni iwanjye ntushobora no kurenza ukuboko kawe Kamege ugenge genda mwabiraya genda ugize kuntwara umwana wanjye none umbuze n'ibyishimo by'umugabo nta n'isoni aha genda niki nakora kugira ngo nongere mwigarurire n'ubu ngubu ni amahirwe ngize ko ninjira ubundi ahita ambwira ngo guma hanze cyangwa usohoka ugende ujye kure cyane ahantu ntashaka no kumenya rero mu by'ukuri pe muvandi nshingiye ku gihe cyose nafashe nkundana nawe twubaka ibintu n'imyaka 3 yose yari ishize tutari kumwe niwe wari ukiri ku mutima wanjye nkubwije ukuri ntabwo nifuza kongera kujya gutangira undi rukundo yamakanira yambwira ko afite undi muntu nifuza kongera kumwigarurira akaba wanjye sintakaze igihe sinsubire guhera kuri zero kandi mfite umuntu so bivuze ko wari uvuye aho ngaho hanze wari waragiye uzinguje gukora ubukwe na shiri wawe umvugiye ibintu pe mu mutwe nta kindi kirimo ndifuza ko dukora ubukwe nkazasubirayo nibura mfite umugore musize mu rugo ese wowe urukundo urarwizera anyway unyihanganire kukubaza ako kabazo nyine ntabwo nakagombye wenda kukakubaza ariko ntabwo kubunganirije gutya nk'umusore mugenzi wawe ntabwo nkumviye ubusa sibyo niba watarimo kubasha kuba open kuri wowe ngo akubwize ukuri ibi byabaye uko bimeze basi ndaza kugufasha urakoze pe ntabwo nzi icyo naguha no njyewe nkunda gufasha abantu nyine kandi nk'uko nanjye wamfasha ndi mu kibazo urakoze cyane pe sinzi ukuntu nagushimira umutima wanjye uranyuzwe it's okay by the way Nikodemu ingegera kazi ziransuzuguye ku rwego numva nacanganyikiwe zera bari numfashe ngiye gukora ikimana gutume sasa njya kwatwika ngende ngweka abantu reka mugire ikintu tugomba gukora ni ikintu sibyo zera kwanza nyine ugatuza none se uri bubikoreho iki ntago muri iyi si wabura abantu bagusuzugura ariko nubereka ko byakubabaje nyine baraba bakubabaje kandi icyiza wabica amazi ukabibira reka nyoko tumureke iriya shiko zinshi nako mama wawe tuyimureke Kamegeri ngire nama tumugire duti bazige nawe dufatane Kamegeri njyewe ndi kumva dufatane mo nge nawe turebe icyo dukora tuzamutwike yaje hano sibyo ndabizi ko atazabura kuza aza kwande agaruka kwande ahubwo rero tubihore rero bagumane niba ufite igitekerezo cyo kumutwika tapese zana license iriya nzu ndayishumika n'ubundi namaze gusimbura nyoko ndi nyoko n'ubundi uriya nyoko yaragutaye n'ubundi yarakujugunye ku musozi tuzanira license yes uburakari yewe bwinshi bukoresha ibintu bibi mbabarira ubanza unyuma ngareka wihoraho zera nta kibazo ushaka kubatwika uzi impamvu nuko ari mama wawe nyine nanjye ndabyumva rega yarampemukiye kandi nawe yaguhemukiye baretse uyu muntu iyi saha jye nawe turebana mu maso hagati yanjye n'iriya ndaya ngo ni nyoko uri ku ruhande rwande
nyine okay ndagushyigikiye ibyo urimo ariko ibintu byo kwicara ntabwo ari ibintu nagushyigikiramo tubitekerezeho turebe ikintu twakora neza ibintu byose tukabikemura kandi biciye mu mucyo Kamegeri niwe wenyine urimo urateranya abantu Kamegeri nyagucuze ndagukaye ko nyagwahira kwishyura nyagukubinda ku bugi bw'urwembe ni Kamegeri niwe mwana n'agahinda kakamwegekanya nyakugura umuruha abandi bawubonera ubuntu we subiye ujya ndakwa subiye niwo ya pen ntabwo bishoboka gerageza utambura narakaye ubu sindarakara ubu nababaye nanjye urufunguzo narwo ndi buguhe umujinya ukoresha ibintu bibi sibyo uriya mugabo ngo ni Kamegeri mami hari ikintu utarimo uratekerezaho niwe uri guteza iyi myiryane yose niwe ntawe zera nababaye kandi ngiye kurakara twebwe dushaka kumvikana ndakubwira ngo pereza mami pereza funguzo pereza funguzo ntabwo nzi ko udakora ikintu kibi zera pereza funguzo hey ndakora iki mana yanjye ntabwo nzanugiye unkubise kuri iri funguzo uragenda none se uracaye ntabwo umwanze kurasa inzano utaruki ariko reka tuganire basi reka dushaka ukuntu twikiza Kamegeri niwe kubikora byose Nese aroze ko nyiri mu gikari. Ese ko nari nzi ko uzanye aho yicaye. None ahinduye. Kuri ko tizaniye se. Kimeze neza n'ikibazo. Wow. Kwari wiheje cyane. None nashaka ku mwanya wo kuba ndi kwitekerezaho gato. Kwitekerezaho iki? Habaye iki? Ntacyo. Gusa. Skefte nawe misha. No. Twasezeranye ko nta muntu uzajya wisha undi. Nta kintu uri kuwisha. Bwira rero. Wari kwitekerezaho ibiki? Actually nta nubwo ndi kwitekerezaho njyenyine. Ntabwo ndi gutekereza. Yesi nakubwiye ngo ntinkajye nguhangayikisha kuko mbona ntazi ukuntu nyine ubuzima bwanjye bumeze. Kamanze mubaza akabazo kandi usubize ngije ukuri. Mpamvu yari yuko kubeshyira bizi. Wenda sinitaye ku buryo ngiye niyumva cyangwa se ku mahame yanjye. Ariko reka mubaze wowe. Wizerera mu rukundo? Why not? Cyane. Really? 100%. Okay. Hari undi muntu urona urwizerera mu noneho we rwanashajije. Kandi uwo muntu namurebye mbona ateye impuhwe. Like how? Okay. Hari umusore waje hano. Ninde ndamuzi? Ya uramuzi kubera ko yambwiye ko wanamubujije kongera kugaruka. Ntabwo bishoboka ko yaba yongeye gutinyuka. Ubu ni jeje niwe. Ntacyo reka twemere ko yagarutse hanyuma yaje avuga ngo iki byagenze gute? Zera. Twaganiriye nge nawe. Yambwiye byose. Sibyo. Yasobanuriye uburyo mwari mufitanye plan we nawe, right? Ikindi kintu yasobanuriye ko ibibazo byose byakubayeho ntabwo bigeze uyu nawe bimubwira nibura ngo abyumve. Ubu nawe wamwumvise. Ako sindi ko namwiyamye ntago ari inshuro imwe, si inshuro ebyiri mwiyama nambabarira mvire mu buzima arekera aho kungendaho. Ubu natangiye ubundi buzima atarimo. Simukeneye na rimwe kandi naye nimba basi aha. Kuki ibintu ubundi bikomeje kumbaho? Zera banzu nyumve.
niki ndi kumva suri kumbwira nyine ngo afite umutima hanga arankunze wabuze ibintu nanyuzemo kubera we wabuze ibintu yansezeranyije atigeze akora ariko umutima ukundura n'ababarira oya ibyo ntabwo birimo ibyo byo ntabihari nta nubwo nkeneye kuzongera guhura nawe uzi se namusezeranije ko ngiye kubafasha mukongera mugasubira mu rukundo rwanyu njye nawe njye nawe ntabwo ibintu wabihura njye nawe nkongera nkakundana n'uriya muntu ndetse ko uri umuntu ugiye kumfasha kumureka burundu atari kumwana we Zela Zela ngo wabona nawe amaze kubona ko nta rukundo urukundo rw'amarira rubaho ko niba ari urukundo ari rwiza mugomba kuba museka murarira ngo n'urukundo Chérie. Yes. Niki? Mutima ugakunda kugezeho. Ungarukiye mu nzu. Iyo cyane rwose. Siko ngukumbuye. Reka mbanze kubaze neza. Ubundi uri umuntu wakigabo we. Uri umudayimoni, uri umuzimu, wishitana nyirizina yite. Niki kibazo ufite? Je t'aime beaucoup. Je t'adore. J'ai envie de toi. Viens. Je t'aime beaucoup, chérie. Kamegereka nkubwire. Nyuma yo kunsuzugura n'iriya ndaya yawe. Nyuma yo kumbwira amagambo nkariya. Acana naye uri. Ungarukiye mu Kamege mbabarira nkungi. No. Kamegere. Niba ari umuteguje kunkiramo kugira ngo bamfunge. Bimisani. Ndakwinjiza niba ari ikintu wazanye kuntera. Nyica n'ubundi urupfu rwanjye. Oh, tu viens comment ça va? Tamahanga n'ubwire. Shinda gukunda. Kamegereka nkubwize ukuri. Mvira mu nzu. Sohoka. Ahubwo nayipfiramo. Sinshobora kubura umutima wanjye nihebeye. Sinshobora kubura umugore nkunda numva gute se. Kamegere niki cyabutandukanye. Ndabukinguriye. Ariko nizera cyangwa ni Dev. Ni Eric ndabukinguriye muri ngo musohokane. Shiri urufunguzo rw'iyi nzu ndarufite. N'urufunguzo rw'umutima wawe narufite. Ntabwo uzanshikira turi kumwe. Sinshobora gufata urukundo ngukunda mu rupfusha ubusa. Aho kugira ngo ubure noneho nanjye banyica hava kuri isi. Mana kuki wamaye ikigeragezo nashobora kwihanganira ko ndagukunda. Mana kuki wamaye ikigeragezo cy'umugabo. Ntabwo ndi ikigeragezo. Okay, reka numvuge mwicwe. Reka nuwe kujya nawe twigeze kugira nibi. Mu cyubahiro cyawe. Bizirikana ubishyize ku mu cyubahiro cyawe ndakubashye. Kamege soho kugenda. Ko ndajya mu cyumba. Ngo mu cyumba. Sheri wanyakirije amata. Ntacyo utampaye. Urugo naruriyemo, narurayemo, naruryamyemo, icyo umva ushobora kumisha n'igiki. Ndakwinginze sanga mu Nazera. Niba ari Nazera yagutumye musohokana umutware kumvire mu buzima. Naje hano nzi neza ko Mazera hari. Kuki nicaye wese nkaba nicaye wawe. Yes, niwe wahisemo subirayo. Nahisemo we ko niyo mpamvu nicaye. Hey! Kandi ndeka ngusaba igenda gake. Ngwino mubwira kanga. Ndekura. Biga ndagukunda shiri wanjye. Gusohoka. Aho gusohoka hanze nakinjira mu nzu akari mu ngo. Mana yacu ni bigikuko. Ni bigikuko. Ariko ni gute nakunda umuntu akanyanga ntacyo dupfa. Amakosa nakoze yose ndayemera kandi nyasaba imbabazi. Ku izina ry'Imana ishobora byose. Ndahi imbere yawe n'imbere y'Imana ko nazone kuguhemukira. Kamijomba bari ukagenda. Kandi Imana yanyeretse ko ufite umutima ubabarira. Basa nakwinjiza guru kugenda. Iyo winjyana. Kamijomba guru kugenda. Ngwino bazo mpobera. Kamijomba guru kugenda. Numara kumpobera ndahita ngenda. Okay, ni bari bishaka guru.
Je t'aimerai pour toujours, ma belle. Même si je te vois dans mes yeux, mon cœur bat trop fort.